Mu makuru y'imikino abakunzi ba siporo by'umwihariko umupira w'amaguru baravuga ko bishimiye icyemezo cya Perezida wa Repubulika Paul Kagame cyo gukurikiranira hafi ibikorwa bya siporo aho bemeza ko azafasha mu gukemura bimwe mu bibazo bikigaragara muri uru rwego. Shema Ivan aratugezaho inkuru irambuye. Hashize igihe abakunzi ba siporo by'umwihariko umupira w'amaguru binubira umusaruro mubi uva mu makipe ahagarara u Rwanda mu mikino mpuzamahanga, kandi nyamara igihugu gikora ibishoboka byose ngo siporo itere imbere birimo ibikorwa remezo binyuranye. Mu kiganiro yagiranye na RBA kuri wa kabiri, Perezida Kagame yavuze ko ibibazo biri muri siporo abizi ndetse ko agiye kubyinjiramo bikavugutirwa umuti. Abakunzi b'umupira w'amaguru bavuga ko ijambo ry'umukuru w'igihugu ryabahaye icyizere ko hari ibigiye gukemuka muri siporo by'umwihariko ruhago, bityo umusaruro ukaboneka. Jyewe nari nicaye nabaye nkusheshe urumeza ko nahise mbona ko ibintu bigiye gutungana, kuko twese nk'uko tubizi ni ibintu bibabaje cyane ko ntacyo twabuze. Baduhaye byose, batugiriye neza, amafaranga arahari barayatanga, ariko ugasanga resulta ari ntazo. Nk'abanyarwanda muri rusange ni ibintu byari bibabaje cyane, kandi umuntu akibaza ese mu zindi institution, ese mu bindi bigo ku bintu byose bifite umurongo, ku bindi byose bigenda neza, ni iyihe mpamvu ituma football ihora muri zagara, niyo wumva nk'amarozi wa mugani, niyo wumva nk'ibyo byose kubera iki? Njye rero nibaza ko ari ukubura leadership, ni ukubura ubuyobozi bwiza, ni ukubura ubuyobozi bufite indangagaciro, kandi no kutagira ishyaka. Kuko igihe uri umuyobozi ugomba gushaka umuti uko biri kose. Uyu uri umuyobozi ushakisha aho bitagenda kugira ngo urebe imbaraga washyiramo kugira ngo agire ikigenda. Mbabwize ukuri, nyuma ya rya jambo ry'umukuru w'igihugu tugiye kubona shampiyoni ryoshye, tugiye kubona abafatanyabikorwa b'umupira, umupira w'amaguru, tugiye kubona abakinnyi bacu bava muri shampiyona yacu bakajya kugurwa hanze, cyane cyane ko iki ni igihugu buri muntu wese yifuza kujyamo, yifuza kugikoreramo, yifuza ku ibintu byose byagenda guretse mu mupira w'amaguru. Rero natwe tugize amahirwe yuko umupira w'amaguru natwe ugiye kugenda, nuko ngo natwe tugiye gukosora ibintu byose bitagendaga neza bigende neza ku buryo umupira wacu uzaba uryoshye. Murangwa Eugene uyobora ishyaka ry'abakina ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi asanga umuti wo gukemura ibibazo kigaragara muri siporo ari ugushyiraho abayobozi bafite ubumenyi n'ubushobozi. Byaba byiza ibizakorwa n'ubundi bigeragejwe gukorwa nanone hifashishijwe abantu bashobora kuba babifitemo ubumenyi n'ubushobozi, harebwa mu buryo bw'ubushishozi, kandi nizera ko buhari buzanakoreshwa binyuze mu nzira dusanzwe tuzi nyakubahwa Perezida wa Repubulika akoreramo akoresha muri uwo murongo wo gushaka igisubizo wo gukemura ibyo bibazo tuvuga bihari kandi bigaragara. Hazakoreshwa iyo nzira yo gushaka abantu bashobora gutanga inama kuko zafasha kubona igisubizo kirambye. Abakunzi ba siporo barasaba abayobora ingaga za siporo gushyira imbaraga mu kuzamura impano z'abakiri bato kuko aribo bazafasha mu iterambere rya siporo. Shema Ivani, i Kigali.